Gerageza hagurukira, hagurukira. Yarashize we. Yewe yewe. Ah, dore harimo n'ihembe ahubwo wabibonye. Yes, ndabasuhuje cyane abakunzi mwe, komeze fresh. Amakuru yanyu aho muri hirya no hino ku isi, nizere ko meze neza. Jewe nitwa Junior, umusore wanyu tugira umugozi muhambira ikindi kuba kumushwi si impuhwe z'agaca. Nizere ko mwese mumeze neza. Abantu mwakoze subscribe, reka ibimbe byihoreye kwanza, ndabizi mwarikoze, murakomeza no kuyikora. Ndi kumwe na hano na famille ngari y'uyu mumama ndetse n'umuhungu we n'abakobwa be babiri. Bati ntibimeze neza kandi tujya tubona uhura n'abaganga bagiye batandukanye, wadufashije guhura n'umuganga ushobora kudufasha. Ariko mbere y'uko tugenda, turabanza mbere ya byose, mama, muraho neza nanone? Muraho, muraho. Ihangana mutuvugishe. Yewe, turabavugisha. Turabanza kwanza tukubaze amazina witwa. Ngewe nitwa Murekeyisoni Marigarita, nkaba ntuye iyo mu karere ka Ngororero. Ubwo rero uyu mwana wanjye yararwaye, umwana ararwara ibintu biramuzambya bikomeye, baza kuzandangira ngo inaha muri Musanze hari umuntu w'umuvuzi ushobora kugira icyo yakora. Ubwo rero niho nabashije kuguhamagara kuko nawe bakundangiye nomero yawe iriya wabonye. Nuko none mumfashe mungeze ko uwo muganga, umurwayi rwose pe amerewe nabi, naravuje narananiwe, mbese mwangeze nko kuri uwo muntu abonye abishoboye rwose twazashima Imana. So abantu mudukurikiye, umudamu yarahamagaye avuga ko afite umwana urwaye, ariko ubundi aba bombi muri kumwe uko ari batatu? Ye, aba ni bashiki be. Ye, uyu nguyu uri inyuma ye niwe bakurikirana, uyu niwe bucura, niwe ubakurikiyeho wa gatatu. Nuko ubu yigaga, ariko ibyo kwiga byararangiye, ibyo bintu byamaze kumuzaho birangira kugira ngo agire icyo yakongera gukora cyo birangira bityo. Tudatinze, arwaye iki ubundi? Ubundi uyu mwana hari ibintu byaje gusohoka inyuma kwituma, yatangiye avuga ati ndababara, mpamagara ari ku ishuri ati ndababara mama, ku kigo bamujyana kwa muganga biranga, bigera igihe cy'ibiruhuko, ubu amezi 5 yose arashize ndi nawe muvuza rwose pe ibintu byaranyobeye. Ushobora kuvuga ngo ibintu bisohoka inyuma gutyo umuntu ntahita abisobanura? Nyuma ahaca umwanda niho haje ibintu birahinguka inyuma mu kibuno. Ubwo rero ni ibintu ubona sinzi ukuntu mbese ni nk'ibintu by'imbere mu kibuno cyiwe. Ubwo rero wari wahamagaye uvuga uti munyaranje mungeze ahantu. Ubundi ibijyanye n'imivurize wabigenje ute mbere? Imivurize namujyanye kwa muganga muzungu, bamuha imiti, bakamuha imiti bikasubirayo umunsi umwe. Bari bakubwiye ko arwaye icyo? Bambwiye ngo arwaye indwara by'abazungu byanyu ngo niba ari hémorroïde, niye ngo ni indwara ya hémorroïde, niba ari sinzi. Ndabaza se yabaye iki, ni igiti cyamwishe? Bati hoya, iyo ndwara ibaho. Ariko umuganga wa nyuma yaje kumbwira ati uzashakishe no mu baganga b'abanyarwanda. Ubwo rero niho nashakishije nomero zanyu, ndavuga nti muzandangire uwo muganga numva bavuga w'i Musanze. Afite abimaranye nk'igihe kingana iki? Amezi ni 5 ubu tuvugana kuri iyi tariki, ukwezi kwa gatanu kuzuye. Ni ukuvuga ngo ikijyanye no kuba mwamwambitse igitenge byo ni? Ntabwo yewe, nta kintu yambara, ibyo bintu byarasohotse birimo biranagana. Ubu? Ubu tuvugana biranagana rwose. Umva kuza ubu yaje apfukamye mu modoka, yaza atyo, nuko niko abaho, nta kundi. Ubu ntabwo ashobora kwambara nk'ipantaro? Wowe kare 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 kare, ntibishobaho, ntawe bibaho, nta kariso, nta pantaro, nta kagatenge. Ubwo yewe udutenge ubwo tunshizeho mba nkwambuye, ni ukuri pe. Mwihangane mbere ya byose kubwo ikibazo rwose mufite, urumva ni ikibazo kinini. Ariko uyu mudamu yaravuze ati murebe ukuntu mwangeza ahantu wenda bamfasha. Ubwo tumujyanye ku mugabo, aha turi mu karere ka Musanze. Tumujyanye ku mugabo tuziho ubuvuzi bwa gakondo. Nigeze gusohora video imwe nakoranye nawe, ariko haciyemo ngira ngo nk'imyaka 2. Nageze ahantu yabaga mbere, dusanga yarimutse. Kumbe batweretse ahantu yimukiye, niho tugiye kugera tumusuhuza. Ariko nari mbwiye abantu mbere y'uko bino bintu biba, nanjye kamera ndayigendana, bigomba guca ku mugaragaro. Muri make sinazi hano ubusa, abantu ugomba kubereka. Junior niko nteye, murabizi ko tugiye kubigenza. Ubwo mugiye kujya inyuma yanjye, tugende mbereke. Muramukoze rwose, Imana ibahe umugisha. Umuhungu wawe yitwa nde? Uyu muhungu wanjye yitwa Ivarisite. Evariste. Maniragaba. Maniragaba. So Maniragaba Evariste, ubwo niwe tugiye kuvuza, turebe nimba gahunda ziri buze gucamo. Ariko tumushyiriye ni umuntu twizeye fresh, nk'uko mwabonye ubushize video nasohoye hano, nabwo nagize gutya umuntu ndamwitaba, mujyana ahantu bajya kumufasha. Ubu nabwo turi mu karere ka Musanze, tujyanye Evariste kujya kuvuzwa. So icyo muri bukore rero, abantu turi kumwe murakurikira amashusho gusa paka tugeze kuri runo rugo, tujye kureba ko uyu mwana yafashwa. Afite nk'imyaka ingahe ubu? Yewe, afite imyaka 21. 21, okay. Reka tugende rero, turakomeza uyu muhanda, muragerageza ubwo. Turagumya tumujye nuku akabyara. Ubona kugenda ni ikibazo. Nuku ntagenda, ntiyicara, ni ukuba apfukamye, ni ukurararira, ni ukurara ataka. Naherukaga kubona umusore wambaye igitenge. Amaso yaratukuye wa mbyeyi we. Nanjye reba uko ngana, uko ndi umusaza. Reka reka, narumiwe. Ihangane, urumva ni isi niko bimera. Muri iyi si erega njyewe yaba dore aba bana bashiki be bararize, bari mwana wanjye we, wakagira Imana we. Mbese uba utekereza wenda ko bamuroze? Umva. Utekereza ko ikibazo ari Mu buzima busanzwe njye nagize ngo ni inzoka wenda nimanika, si umwana w'uruhinja arwara imanika. Ngeze aho ndavuga intumva mwakabyara, sindaguza, sinjya mu bapfumu, singira nti ariko ibyo ari byo byose. Ariko ubu ugiye. Ibintu rero rwose pe, ngiye kuvuza, bazambwira uwo muntu, uwo mubyeyi amvurire niba avura koko. Ariko kubera iriya nkuru wasije gusohora kariya kanimero naragahiye. Umuntu agize atya akaba yashaka akamoto kugira ngo twihute, ubwo kuri moto ntabwo? Yakoyowe se yapfukama, ntabwo yicara, mba nkwambuye. Oya, ntabwo yakwicara kuri moto. Oya, kirazira, ntabwo yicara, aryama yubamye, yarapfukamye, amaso amavi ye yabaye nk'ay'ihene, mba nkwambuye. None se ubu mu kuza mu modoka byagenze bite? Mu kuza mu modoka yaje apfukamye. Ubundi twateze imodoka baratuzana, yaje apfukamye. Ubu twavuye iwacu saa 9 z'ijoro. Ye, baramuherekeza, baramusendekereza. Dore bashiki be, nta kintu dukora mu rugo, yaratujambije, ubuzima bwaranze, mba nkwambuye. Dore ni ahangaha niho tuje, baturangiye umugabo asigaye atuye. Gahunda uko igenda rero, ubwo ni ukugira gutya tugakomanga, tukareba ko tuhamusanga. Igihe kinini gishize ntanavugana nawe, nta na nimero ye nari nkigirana, nabikubwiye. Yego. Ni ukureba nyine niba Wambwira. turi buhamusange. Yego. Kameramani, urigira inyuma, dukomeze tujya gusatira umuryango, dukomange, turebe niba mu mwambike. Yewe mubyeyi we, ubu narumiwe, ubu narumiwe wakabyara. Mwana wanjye se, kugira ngo dutangire icyumweru yanjye ikindi. Dusatire umuryango nyine, muramufata mu mukono. Oya, ihangane, uzakira ma, ihangane. Ariko azakira, ariko kubera wewe we, ihangane, nabyaye benshi mwana wanjye. Akomere. Iyo wagiye kuza ntabwo ihembe kukahinga rwose pe. Muraho, muraho. Uri gushaka nde? Amakuru. Neza. Nitwa Junior, ndi umunyamakuru. Twari tuje kureba dogiteri arimo hano, hari abantu bameze nabi. Dogiteri? Yaba arimo? Mwavuganye se? Oya, ntabwo twavuganye, nta nimero ye nkigira njye, ariko aranzi Oya, reka mbaze mubaze. Yes, hano. So gahunda uko iteye, yavuze ko agiye kubanza kutubaza niba muganga ari buboneke. Ihangane, Mwambabariye. Petit frère, ihangane rwose. Urakomeza yego, shaka takubwira. Ihangane, ihangane. Ihangane. Ariko iyi ndwara wavuze ubundi usanzwe uyizi wowe? Waba warigeze uyirwazaho cyangwa waba warayibonyeho na Reka wa mubyeyi we, ngo ibi niho nabibonye, ni amajyambere y'iki gihe nta Wabonye bizi uko? Nabibonye bizi uko pe, bava no ku ishuri baje bamu Ngwino. Nta kibazo. Nyabuna ihanga wakagira Imana we. Ari hehe zaradusanga? Ngo munyure hano. Ngaha muramubona ibyo ari gukora. Abantu mugende neza, ndabona ari hatari. Yarasaraye wakagira Imana we. Amezi 5 yose. Amezi 5, ubu amavi iyo uyarebye yabaye nk'ay'ihene, inkokora agashinga inkokora, agatuza. Aho ngaho mwitonde. Yaba ari n'umuntu amutware neza cyane. Habuze se abana b'abahungu ko bagira umwanda? Ese mwana wanjye, ibi ni ibiki? Mwiriwe, mwiriwe. Tushakira uwo musaza wa mugabo we. Mwana, ihangane. Ko kuguru. Ihangane, sa nk'uguteruye urafata inyuma cyane, urafata inyuma gatanikara wakagira. Ihangane. Waracyari na muto. Mwiriwe, mwiriwe. Yego, dore wa mugabo n'uriya. Dufite umurwayi hano wo kabyara. Ibintu birakomeye. Twongere dusubire inyuma. Ntabwo yagerayo. Atagerayo se wa muntu we, ko yarembye turamusubizayo yewe. Uyasubira ruguru. N'ubu tugeze aha twagonda kurahiye. Hano hari imisumari, mugende mwita. Ndabona ubwubatsi buri kujya mbere hano. Mugende mwitonze. Wahora n'iki ko agiye kuzankukana njyewe wakagira Imana we. Ewe we. Ayihangane. Ewe wa mbyeyi we, umva se, indwara zo muri ibi bihe zaratubereye nyabuna. Erega yananiwe nta babyeyi we, yananiwe, indwara ziraguye. Uyu musaza. Yewe. Nyabuna urakomeza ku gatenge k'inyuma kuko uragakomeza rwose. Umutangisha neza ntabwo iri bubanga. Neza. Maze wihangane mama. Nduke, nduke, nduke. Mukuramo izo nkweto. Mukure mushe. Neza rugera ruguru gatoya. Utamwegerera akaguru nyamwe ukamutoneka. Mureke mushyikirize umubyeyi nyagasani. Sara mwicaye. Muganga akavuga nkaho ngo biroroheje, ndeba utamurwanaho kandi baje bahangayitse. Ikibazo kimaze igihe cyarwaye. Uyu mwana wanjye rero arangije amezi 5 yose arashize iyi tariki ya none. Ubwo rero baje naravuje, nagiye kwa baganga bazungu, bakamuha ibinini, bakamuha imiti yo gusigaho, biranga. Ubwo ibintu byarasohotse byo mu nda, ibyo ari byo byose, nta kintu arya, nta kintu anywa, buriya yarumye ubwo gusya wakabyara we. Baza kundangira uyu mubyeyi rero. Ubwo ndamuhamagara ntinakundangire, none ngira ngo ngeragereze urebe ko hari icyo wankorera wakabyara windebere. Bavuga ko arwaye ikiza burebure. Barambwiye ngo arwaye ngo niba ari indwara, ngo niba ari ngo ni hémorroïde, ngo niba ari hémorroïde, niba ari iki, ariko byaturutse imbere mu kibuno ntayitume. Ye, nuko bimeze. Rebe gerageza. Mwamukuze mwakagira Imana mwe. Umukecuru yitwa nde? Ni we nyina? Ni njye nyina w'akagira Imana we. Shira hano. Shira hano nawe mwanya rwawe. Shira hano. Shira hano gakeya. Shira, shira, shira. Ntawe mudahinga. Nimufashe nyine. Turagira icyo yegera gufata uye icyo. Umubonye ukora uburozi? Mbese ni uburozi mawe. Baramuroze. Yeko Nyagasani Imana yo mu ijuru, abantu rwose ntabwo mwumva abana banjye, ntabwo nababwiye ni umwana wanjye n'undi umanza ari amarozi rwose, ntibanza ari ibintu bamukoreyeho. Nta marozi. Uyu mwana yari afite ubwenge mu ishuri wa mubyeyi we, umva ntabwo mwumva nca sinababwiye nkabikenga nyabuna wakarama. Nta marozi yongera. None se wakagira Imana uramfasha iki murwane wese? Niba uramuvura umumvurire rwose pe, nzakugororera wowe ukagira Imana. Ntabwo nakubwiye, sinakubwiye nti ubu musaza wawe kuzaza. Nzakora iki? Najya ngira. Ducikirwe, nta kandi kana ngira, ni ukuri. None ndebera, yari ari kwiga nkaho none baramungoma rwanaho umuganga rwose wo kabyara. Sinaguha gatoya. Yaraboze, yaraboze, yarazamuye. Kumara byasohotse. Ese muganga, tuzabigenza ibyo bintu tuzabigenza? Yewe, wowe urabimenya, wowe ukagira, wowe uramenya ukuri bya ibyo bintu. Mwongeye murari mwiri Imana Urabona cyane. Urabona akanya gatoya. Mwana wanjye mbona ntabona muganga we wenda ariko uramushimishije rwose pe. Yewe, kirarangiye. Uzi ko kwica vuba, nako bukira vuba vuba. Yego, wakabyara nanjye uriya mubyeyi niwe wahandangiye, ubwo narangiwe n'undi muntu wavuriye, ariko njye sinkimenye. Nanjye ndagumya ndashakisha, mba narageze mu kwezi kwashize, wowe ukajya Imana we. None se mukecuru, Ntarame. uko mbona waje ngahita nakira umurwayi wawe, nagusobanurira amafaranga tuvurira, inyakwaku urayabona? Weretse ko ngewe ndi umukene, wowe ukagira Imana we, ndi umukene. Na buriya mva ngo ariga yarihirirwaga n'abagiraneza. Ndi umuntu w'umukene utereye aho, nta kintu nigirira, ariko ngize Imana agakira, ubwo ari kwiga tuzakwandikira tugusinyire. Uri umwana w'umuhungu rwose pe, Imana izamufasha naramuka akize, agakira mbese, ubwo nta kundi. Ibyo azakorera byose azireba iwawe. Ndi umukene kundeba uko, nta kintu nigirira. Abantu barashize kubera kutamenya aho abavuzi bari rwose pe, abantu bararenganye. Muga none ko ndeba uzanye icyuma, niba ariko nabiba ari Ubu ngubu urabona ko bino bintu byarasohotse. Ibi ngibi kwa muganga ntabwo wabikata ngo bishoboke, kubera ko aba ari uburozi. Hano ngira imikora imiti imaze kumuha, ndagiye kubikata bivemo. Iyi ntabwo ari hémorroïde isanzwe. Ibyo ugiye gukuramo ni ibyo? Ni bino biri kunagana, ntabwo ari hémorroïde, ntabwo ari hémorroïde isanzwe, ni uburozi burimo. Ndagiye kubikata, nimara kubikata no mu muti birahita bikira, nta kibazo. Ufashe mikoro dukurikirane gahunda uko ugiye kugenda. Cyangwa Yageze kuruburiza murakarubukira. Yarashize we. Yewe yewe. Ya, dore harimo n'ihembe ahubwo. Wabibonye? Mukecuru, harimo n'ihembe. Niko yemwe ba, iri hembe ntabwo ari irya ya ntama yacu ubushize bayitwaye bagiye kuyizirika. Iri ntabwo ari ryo, ngaho nimurebe, ni ukuri ntabwo ari ryo. Yampaye nka Yesu. Dore kimwe cyari kiri kunagana inyuma ni iki ngiki. Yewe we, icyo se cyo turamenya ari igiki, Nyagasani? Iki nyine, iki ni ikinyama nyine cyo mu ryasurwa na ririya hembe, ryasurwa n'icyo kinyama cyo mu nda. Yego rata. Yabuze ukuntu yajya ku musarani, umwana ukuntu yajya burya. Ariko Mana, mbega mbega, akagira Imana! Ariko se koko tuzamenya ari ibiki koko? Urabona ko ari n'amaso. Ariko iri hembe, nkubwire muganga. Urabona ko imaze iminsi ryamuburemo. Ni umva, ego, ubu yitungiwe n'Imana. Yageze igihe kujya kwa muganga, yageze igihe abura n'amaraso no guhagarara biranga, bashyiramo iyi miti yo mu mitsi y'amazi, bashyiramo amaraso biranga, reka dagera mu rugo. Kandi yaba ari mu rugo intambara ikaruma wakabyara. Nageze igihe njya kumuraza kwa musaza wanjye, kwa nyirarume, yajyayo akaryama, ariko ntiyajya ku musarani, ntagire ikintu, akati nta kintu nshaka kurya. Ariko ubwo ngubwo yahinguka mu rugo iwanjye mu marembo, intambara ikaruma. Nuko byabaye, niho abantu bagumye kumbwira bati: "Shishikara ushakishe abavuzi ba gakondo." Nyuma rero reka tuvugishe uyu mugabo. Ibi ni ibiki? Okay, wenda abantu mudukurikiye ntabwo twagaragaza, bimeze nko kubyaza muri make. Oya, ntubibonye se wowe? Ubonye ko mujya mubwira ngo ni hémorroïde isanzwe. Wowe hémorroïde bwo ni uburwayi buzwi bwose bw'ahantu hose. Ariko noneho ngewe mujye mungezeho nsuzumye nsanga harimo uburozi mu muti muhaye. Rero umufasha kugira ngo mbukuremo ni imisanzemo. Urabona ko afite bimazemo iminsi myinshi, amaraso yamuvuriyemo, ariko urabona ko harimo n'ihembe. Bivuze ko ntabwo ari uburwayi bamubwiye yari afite. Oya, ntabwo ari hémorroïde, ntabwo ari hémorroïde, ni uburozi busanzwe, ni uburozi bw'ubu. Ubigenje ute rero ubundi, kuko twe tubibonye mu buryo bwihuse? Ngira ngo wabirebaga. Yewe mfashe umuti ndamusuzuma, ubireba, ndangije kumusuzuma, hanyuma musiga umuti mu maso. Uriya muti rero bamusize, buri muriho byose biramurekura, umubiri uhita wirekura, ntabwo nkoze kumugumana. Akaba ari nayo mpamvu nanjye mbonera kugira ngo mbikate bimanuke, kuko bambikata nta mpungenge ko ntabwo ushobora gutiyo gukata umuntu hariya ahantu ni habi cyane, ushobora kumukata agahita apfa. Ariko kubera ko mba nzi neza ko ntacyo bimutwara, kubera ko bitanye mba nyizeye, niyo mpamvu nkoze biriya. Ubu rero bivuze ko ni amahoro, nta kibazo afite? Ubu mu kanya gato bagiye kugira mwuhagire, arava hano atangiye no kwambara ipantaro. Waje yambaye igitenge. Ahubwo uriya muze kuba mwayizanye kuyambara ipantaro rwose. Kuvuga ngo njye mpuye nabo we yambaye igitenge, nicyo kiki. Rwose ubu ngiye kumuha umuti agenda anywe, nta kibazo, barakize, birarangiye. Byamuryaga n'ibiriya. Muganga we, nzakwitura mu kuri pe. Biriya ntabwo bijya kuba mu mubiri ngo ugire ikintu na kimwe ugeraho. Ariko ikigaragara umuntu yari yararangiye, niko nabyita. Cyane, amenye iminsi myinshi cyane rwose. Bavuze ko ari amezi 5. Ntabwo itariki y'uyu munsi yujuje ukwezi kwa gatanu. Yewe, ngiye kumuha imiti, ndaguha yo kwisiga n'uwo kunywa. Yego, urabukoze wakabyara. Hanyuma narangiza muzaze, nzabaha imiti yo kumukingira. Kugira ngo ntazongera kumuroga. Yego, ni ukuri nayo urayitanga. Nayo ndayifite irahari, nta kibazo.